Kwiga Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Abanyeshuri bo mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza ndabasuhuje. Bahaye ikaze mu isomo ry'Ikinyarwanda ry'uyu munsi ritangirwa kuri radiyo. Muri kumwe na mwarimu wanyu Yosua ukomeje kubafasha gusubiramo isomo ry'Ikinyarwanda muri mu rugo wanyu binyuze kuri radiyo. Ese muribuka ibihekane twize mu isomo riheruka? Vuga mu ijwi riranguruye ibihekane duheruka kwiga niba ubyibuka. Murakoze cyane. Mu isomo riheruka twize kuvuga no kwandika igihekane mpa. Tugiye kubivugira hamwe. Ndabanza mvuga igihekane hanyuma namwe musubiremo. Reka mbanze mbaho urugero. Mpa. Dusubiremo twese mpa. Murakoze cyane. Muri abanyeshuri beza. Muribuka amagambo twize arimo igihekane mpa. Ngaho buri wese navuge mu ijwi riranguruye ijambo ririmo igihekane mpa. Murakoze cyane. Amwe mu magambo arimo igihekane mpa harimo impeke, impundu, nyampinga n'ayandi. Uyu munsi turakomeza kwiga isomo ry'Ikinyarwanda kuri radiyo. Mu gihe abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu babari hafi bashobora kubafasha, murasabwa gutega amatwi mwitonze mukurikiza amabwiriza ndajya mbaha. Mbere y'uko dutangira, reba ko ufite ikaye cyangwa urupapuro n'ikaramu hafi yawe. Wowe ubifite ni byiza cyane. Ntuve iruhande rwa radiyo dukomeze twige. Wowe utabifite, nguhaye akanya gato ko kujya kubishaka. Iyi ndirimbo ngiye kubashyiramo ntirangire mutaragaruka. Sibyo? Twiga Ikinyarwanda. Babyeyi, inkuru tugiye gusomera abana muri iki kiganiro iboneka mu gitabo cy'umwarimu gikubiyemo inkuru zisomerwa abanyeshuri, kiri kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning. Niba ubasha kugikuraho, wakireba ukajya ku rupapuro rwa 24 n'urupapuro rwa 25 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho, ntugire ikibazo urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo mu gihe twitegura. Abanyeshuri muteze amatwi radiyo, nizere ko mwese mwamaze kubona amakaye n'amakaramu cyangwa impapuro. Ngaho buri wese nafata ikaye n'ikaramu bye. Muriteguye? Byiza cyane. Ngaho mureke dutangire. Uyu munsi ndabasomera inkuru. Turiga kandi gukoresha amagambo mashya mu nteruro no gusubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Nkaba mbasaba rero gukurikira mwitonze inkuru nza kubasomera, kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo ku mwandiko. Muriteguye? Ese abanyeshuri, mukunda kumva inkuru? Inkuru mbasomera uyu munsi yitwa Sinzongera Kubeshya. Abanyeshuri, none se mushingiye ku mutwe w'inkuru yacu Sinzongera Kubeshya, murakeka ko ari iki inkuru iza kuvugaho? Byiza cyane. Nimwibagirwe ibyo mwatekereje ko inkuru iza kuvugaho, kuko tuza kubigarukaho nyuma yo gusoma inkuru yacu. Ngaho mwitegure dutangire. Abanyeshuri,
Mbere yuko mbasomera inkuru, mukurikire tubanze twiga amagambo abiri tuza gusanga muri iyi nkuru yacu aza kubafasha kumva neza iyi nkuru. Ijambo rya mbere ni amayeri. Abanyeshuri dusubiremo twese amayeri. Twongere dusubiremo amayeri. None se abanyeshuri, muzi iki ijambo amayeri risobanura? Amayeri risobanura uburyo ubwo ari bwo bwose bwo kugera ku kintu. Urugero, nikuzi ya kerere wakoresha amayeri ntahanwe. None se mushobora gukora interuro irimo ijambo amayeri? Ngaho nimukora interuro irimo ijambo amayeri, muyibwira umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane abanyeshuri. Ngaho mukurikire twiga ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni ubupfura. Abanyeshuri, dusubiremo twese ubupfura. Twongere dusubiremo ubupfura. None se abanyeshuri, muzi iki ijambo ubupfura risobanura? Ijambo ubupfura risobanura imyitwarire myiza. Urugero, abanyeshuri twese tugomba kugira ubupfura. None se, mushobora gukora interuro irimo ijambo ubupfura? Ngaho nimukora interuro irimo ijambo ubupfura, muyibwira umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane abanyeshuri. Mureke dukomeze. Sinzongera kubeshya. Ku ishuri rya Ikuzwe na Mukabaganwa hateguye amarushanwa yo gusiganwa. Abanyeshuri benshi bifuza kuyitabira batangira kwitoza. Mu myitozo Mukabaganwa agasiga Ikuzwe. Ikuzwe atangira gushakisha amayeri uburyo azaba uwa mbere. Ese mwa banyeshuri, muribuka iki ijambo amayeri risobanura? Twabonye ko amayeri bisobanura uburyo ubwo ari bwo bwose bwo kugera ku kintu. Ngaho mukomeze mutege amatwi nkomeze mbasomere. Aza kurabuka igiti munsi y'umuhanda aribwira ati, niba atangira gusiganwa nzajya inyuma y'abandi nurira iki giti. Nimbona batangiye guhindukira nzururuka batandeba mbatanga imbere. Ku munsi w'amasiganwa abanyeshuri bari babukereye. Abasiganwa batonda umurongo bapfukamye. Muganwa umwarimu ushinzwe imikino atangiza amasiganwa. Arababwira ati, ngiye kubara. Ningeza kuri gatatu, murumva ifirimbi muhite mutangira kwiruka. Abanyeshuri batega amatwi. Ifirimbi ivuze baravuduka. Abandi batangira kogeza. Ikuzwe ashyiramo umwete atangira ari uwa mbere. Ariko ageze imbere yigendesha gahoro, bose bamucaho. Ikuzwe yacunze ntawe usigaye inyuma, yurira igiti ategereza ko bahindukira. Igihe abandi bari batangiye guhindukira, Ikuzwe nawe arururuka. Nyamara se wabo mukizwa wari ugiye kureba amarushanwa ku ishuri aba yamubonye. Ubwo Ikuzwe ahise yirukaza imbere y'abandi. Bagenzi be ntibamenya amayeri yakoresheje, nuko babuha ibihembo by'uwabaye uwa mbere banahemba batanu bamukurikiye. Abanyeshuri, muracyakurikiye inkuru yacu? Ngaho mukomeze mutege amatwi nkomeze mbasomere. Bageze mu rugo, nyina wa Ikuzwe aramushimira cyane, nuko aramubwira ati, mwana wanjye umpesheje ishema. Nyamara Ikuzwe yakekaga ko abantu bose bazavumbura amayeri y'agahanwa. Aho kwishimira gutsinda amarushanwa agira umutima uhagaze kubera ibinyoma bye. Yumvaga igikomye cyose nijoro agashiguka. Akikanga amajwi y'abanyeshuri bari kuvuga bati, Ikuzwe ntiyagiye mu marushanwa yari yuriye igiti. Nyuma yaho Mukizwe aza kubasura. Ikuzwe amurabutswa akeka ko aje kumurega, atangira kurizwa n'ibyo yakoze. Ikuzwe asaba imbabazi avuga ko yakoresheje amayeri kugira ngo asige abandi. Mukizwe yahise amubwira ati, warenganije abandi utwara ibihembo bitari ibyawe, ntuzongere kubeshya.
ikuzwe ahise yumva ko agomba kujya kubibwira abayobozi b'ikigo cyabo ko yabeshyaga atwara ibihembo bitamukwiye. Ikuzwe yasubiye ku ishuri arirega, arapfuka amasaba imbabazi, asubiza n'ibihembo yatwaye kugira ngo abandi barenganurwe. Kuvuga akajya arangwa n'ubupfura ndetse yiyemeza kujya avugisha ukuri. Ese mwe abanyeshuri, muribuka iki ijambo ubupfura risobanura? Twabonye ko ubupfura bisobanura imyitwarire myiza. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri. Abanyeshuri, ubu noneho ngiye kubasomera inkuru ku nshuro ya kabiri ntahagarara. Ngaho rero mutega amatwi kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo nza kubabaza ndangije gusoma. Sinzongera kubeshya. Ku ishuri rya Ikuzwe na Mukabaganwa hateguye amarushanwa yo gusiganwa. Abanyeshuri benshi bifuza kuyitabira batangira kwitoza. Mu myitozo Mukabaganwa agasiga Ikuzwe. Ikuzwe atangira gushakisha amayeri uburyo azaba uwa mbere. Aza kurabuka igiti munsi y'umuhanda aribwira ati, niba atangira gusiganwa nzajya inyuma y'abandi nurira iki giti. Nimbona batangiye guhindukira nzururuka batandeba mbatanga imbere. Ku munsi w'amasiganwa abanyeshuri bari babukereye. Abasiganwa batonda umurongo bapfukamye. Muganwa umwarimu ushinzwe imikino atangiza amasiganwa arababwira ati, ngiye kubara, ningeza kuri gatatu murumva ifirimbi muhite mutangira kwiruka. Abanyeshuri batega amatwi, ifirimbi ivuze baravuduka, abandi batangira kogeza. Ikuzwe ashyiramo umwete atangira ari uwa mbere, ariko ageze imbere yigendesha gahoro bose bamucaho. Ikuzwe yacunze ntawe usigaye inyuma, yurira igiti ategereza ko bahindukira. Igihe abandi bari batangiye guhindukira, Ikuzwe nawe arururuka. Nyamara se wabo Mukizwa wari ugiye kureba amarushanwa ku ishuri aba yamubonye. Ubwo Ikuzwe ahise yirukaza imbere y'abandi bagenzi be ntibamenya amayeri yakoresheje, nuko babuha ibihembo by'uwabaye uwa mbere banahemba batanu bamukurikiye. Bageze mu rugo, nyina wa Ikuzwe aramushimira cyane, nuko aramubwira ati, mwana wanjye umpesheje ishema. Nyamara Ikuzwe yakekaga ko abantu bose bazavumbura amayeri y'agahanwa. Aho kwishimira gutsinda amarushanwa agira umutima uhagaze kubera ibinyoma bye. Yumvaga igikomye cyose nijoro agashiguka, akikanga amajwi y'abanyeshuri bari kuvuga bati, Ikuzwe ntiyagiye mu marushanwa yari yuriye igiti. Nyuma yaho Mukizwe aza kubasura. Ikuzwe amurabutswa akeka ko aje kumurega, atangira kurizwa n'ibyo yakoze. Ikuzwe asaba imbabazi avuga ko yakoresheje amayeri kugira ngo asige abandi. Mukizwe yahise amubwira ati, warenganije abandi utwara ibihembo bitari ibyawe, ntuzongere kubeshya. Ikuzwe yahise yumva ko agomba kujya kubibwira abayobozi b'ikigo cyabo ko yabeshyaga atwara ibihembo bitamukwiye. Ikuzwe yasubiye ku ishuri arirega, arapfuka amasaba imbabazi, asubiza n'ibihembo yatwaye kugira ngo abandi barenganurwe. Kuvuga akajya arangwa n'ubupfura ndetse yiyemeza kujya avugisha ukuri. Dusomere ku ishuri no mu rugo. Abanyeshuri, inkuru mbasomeye yabashimishije. Muribuka ko hari ibyo mwari mwatekereje inkuru iza kuvugaho mbere y'uko dutangira gusoma, sibyo? None si ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu nkuru? Reka turebe niba twumvise neza uko byagenze mu nkuru twasomye. Turasubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo, n'ayahe marushanwa yari ateganijwe ku ishuri rya Ikuzwe? Mutege amatwi nkibasubiriremo. N'ayahe marushanwa yari ateganijwe ku ishuri rya Ikuzwe? Ushobora kwibuka igisubizo kuri iki kibazo? Ngaho ubwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe.
ndizera ko mwese mwabonye igisubizo nyacyo. Na marushanwa yo gusiganwa. Mutega amatwi imbabazi ikibazo cya kabiri. Ikuzwe yakoze iki kugira ngo abe uwa mbere? Mutega amatwi nongere nyisubiremo. Ikuzwe yakoze iki kugira ngo abe uwa mbere? Bwira igisubizo cya umuntu mukuru muri kumwe. Byiza cyane. Yuri igiti abandi batangiye guhindukira ruru kariruka agera ku ishuri ari uwa mbere. Mutega amatwi imbabazi ikibazo cya gatatu. Ikuzwe amaze kubona ko yabeshye yakoze iki? Mutega amatwi nongere nkisubiremo. Ikuzwe amaze kubona ko yabeshye yakoze iki? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Yasabye imbabazi aniyemeza gusubiza ibihembo yahawe bitamukwiriye. Mutega amatwi imbabazi ikibazo cya kane. Ubonye mugenzi wawe arenganya undi wamubwira iki? Mutega amatwi nongere nkisubiremo. Ubonye mugenzi wawe arenganya undi wamubwira iki? Namubuza nkamubwira ko kurenganya abandi atari byiza. Murakoze cyane abanyeshuri. Biragaragara ko mwumvise neza umwandiko nabasomeye uyu munsi. Abanyeshuri, ni irihe somo mwakuye mu nkuru twize uyu munsi? Mu nkuru twizemo ko tutazajya tubeshya. Babyeyi, nimwibuke ko mushobora gufasha abana banyu gusubiramo amasomo mubatiza telefoni hanyuma bagasubiza ibibazo byoherezwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda. Ukanda akanyenyeri rimwe gatatu kane akadirishya hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Ahangaha haboneka ibibazo ku banyeshuri bose guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kugera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye harimo na TVT. Abanyeshuri, byanshimishije cyane uyu munsi kubasomera inkuru, sinzongera kubeshya. Mwabyishimiye namwe. Dutega amatwi umukoro. Iyi nkuru mukomeze kuyibwira abo mubana mu rugo ndetse n'iki twigisha. Muraza kandi gushushanya no kwandika inkuru ku nyamaswa mwihitiyemo umubyeyi cyangwa umuntu mukuru muri kumwe agufasha uyu mukoro. Mukomeze kandi gukaraba kenshi intoki mukoresheje amazi meza n'isabune. Kandi mugume mu rugo kugira ngo dukomeze kurwanya icyorezo cya coronavirus. Turabashishikariza kuzakurikira isomo ritaha. Babyeyi namwe, turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Nimumfashe dushimire UNICEF yatwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvishe muri iki kiganiro. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rwa cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somumenye. Kwiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro Twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Bizadufasha mu buzima. Mume urubuga some.